Alright, reka twongere tugwe ikaze kureba X Large twizere kumeze neza cyane ikaze nanone aho uri hose twizere ko gahunda zitandukanye uri kugenda ucapa zimeze fresh. Kuri no episode tukaba twaje tuzanye na SILVIZO umwami wa parody hano mu Rwanda uramuzi cyane. Twavuze tutireka tumutumire nyuma y'igihe gitoya tubonye ibintu byinshi ku mbuga ariko si ibyo gusa kuko afite na products nyinshi agomba kuza kutugezaho. Mbere ya byose reka nguhe ikaze nanone kuri X Large SILVIZO. Yeah man. Aha. Munkuru kwa manibu ngo nafashwe nabaje pe kubera ibishegu nibuze ibyabo oya ntugashukwe kubera ibishegu nge nirira ibitumbu wango ndi kumbwa ibibaba cigata. Yeah. Bye koko. Bye koko. Bye koko. Abavuga ko nkundi nzagwa ni foto mfite umubebe na koko ngo ndayoyoma. Ngubi menyeshe na nyoko. Yeah. Nuko bimeze. Hanyuma none nuko mubwo ni byinshi bitandukanye SILVIZO kubyanye na creation yawe. Dushobora kuba twaganiraho uburyo wifata ukandika ugwa creating. Nabonye ari nabantu uri kugenda uzana cyane cyane babakobwa. Yes. Abakobwa niba atari babiri niba atari umwe sinibuka neza. Maze kuzana babiri ariko hari nabandi kandi ari nabaho. Se ubona umukobwa araririmba ku rwego rundi rwiza cyane. Yeah. Reka tuve kuri ibyo ngibyo kwanza. Tubanze tugaruke mu nkuru zimaze iminsi zandikwa hanze. Manibu. Eh, SILVIZO reba hano kwaza urebe mu director hano reza kwaza. Yeah. Ya tubwire. A SILVIZO tumaze iminsi tubona inkuru zijya hanze. Yeah. Twamara kubona inkuru zijya hanze nyuma y'akanya gato tukabona imeze kunuku nuku twamonye inkuru SILVIZO muri ribu. Yes. SILVIZO yahamagaye muri ribu kuri kamera. SILVIZO ari gusaba imbabazi. Yeah. SILVIZO man inkuru zitangira kuba nyinshi. Ubundi SILVIZO wenda kugeza kuri uno munota bitewe n'ukuntu ufite swag wishimiye bigaragara ko ibintu bisohoka biri kugenda bisobanura. Ibintu ni neza birenze. So byatangiye gute ubundi? Main njewe ngira ngo ubushize ubwo duhirukana narakubwiye nti man njye nshaka nyine music nyarwanda nshaka kwigeza ku yindi level ya danger kandi bijyanye n'ibi by'amaparodi nkora nabyo ni ibintu nihariho byo njye nyine nyine mu gihugu naravuze nti rero man ko nkora parodi zafashe watangira gukora music yanjye ariko nkaba nakoresha kataza abanyamahanga sibyo z'agatwiko kujya wanyine iyo music yange ibe trend ahantu hose urabizi hanze mane abaniga umunigaraza kana kubita nundi ariko kujya ngavuge mu itangaza makuru kujya ngo nyine hashye tu ndavuga nti nange reka nkoresha agatwiko men naragakoresheje ariko kari kanyirana adanje mane nagakoze fo na agatwiko wowe witeguriye uzi ko ari agatwiko ka fresh nayo ska agatwiko nyine mvuga nti mane nimba narasenye produce gafata byanze bikunze ni nkire yana nagatwiko nyine mane kari serious nkuko abantu bo abo muri Tanzania babigenza cyangwa se abanyamerika biraza kuza nyine gufata indi ntere ya danger ariko nubundi mu ngoma nakoze biraza kuza biraza kongera byisubire muto so mbikoze mita mbona nyine habaye so bigenda kuri ya mwagiye harashya kwera byukuri bitari ibya showbiz mane kagatwiko karakora ariko biterwa nuko wagateguye nuko rero ako wateguye rero kuba ari kureba kuri X Large wenda kandi bashobora kuba barabibonye ongera dusubiriramo gato bateguye agatwiko gateye gute zaza nuko uvuga ngo njyewe narebye mu Rwanda mbona umuntu uri trend mu my interviews ufite nyine uburyo ari buze kuvuga bigata byihuta ni DJ Brian ndavuga nti byanze bikunze Brian nshobora gukora ko Brian twa dusanzwe tuvugana turi n'inshuti ndavuga nti Brian man wampanga agatwiko kwa kai ni ganje nta ikintu byanamutwara ko tuba turi ahantu runaka turi gucilinga tuvugi dukoresha ya magambo yacu asanzwe ya maslang avuga ati uyu muri ga ntari bi ntegura agatwiko nakoze chat nkora chat nyine ni nafashe phone yanjye nkora chat nsa nuri kugana na Brian nge nakiramo ubuntu nyine bwubushe n'ibiki ushinge rekomba hanyuma mpita mbipostinga nkaho nyine ari Brian twari turimo tuganira nunukiramo na sound yanjye ndi kumuraburiza bya danger nari nigize umunyamerika kabaye nkubisanze inkuru post ya mbere nabonye ngo ribu man ndavuga ni nono karabaye se nono ubonye ribu bataraguhamagara wapi man Brian we yahise ambaza man birayi boro wakoze ni ibiki arambwira ati mani biriya ntagatwiko bisanzwe arambwira ati mani iri ibintu ukoze ntago ari fresh ko ntago ugeze ubinganirira ngo tube twapanga nyine wenda nimba ari n'agatwiko tugira ukuntu tube twagakora arambwira ati mani ibi bintu mbyeretswe
na bosi banje bampaye akazi ko kwamamaza ikinyobwa gitoya sinye amasezerano. Yes, nibo babinyeretse ariko man barambiye bati man ibi bintu ntago nakomeza kazi ibintu bimeze gutya ngiye kukunaga muri libo uraza kwihangana wenda afuta ndaza kuza no kuza kugusabira imbabazi ariko angaho ibintu wakoze wisobanure ariko nge nagitima kibi iyo abahatarimo mu bya business byari kwa nyina ragatwiko twari gutwika to arambira atari ko wapi kabisa ngiye kuguta muri libo ariko wenda afuta nzagusabira iki imbabazi. Ewa ndavuga ati no harahiye tu ndavuga ati ibintu ninsaze yagiye kundeganyira ngo abanyarwanda barabibonye biribiramo magaranja kwitaba turagenda nyine ndasobanura ukuntu ibintu byose bimeze nk'uko mbisobanuye birangira nyine ngena Brian musaba imbabazi arambabarira nsabira imbabazi birangira bande kwetu muri iyunga. Yep. Very good. Urumva ko ikintu cy'ambere cyabayeho nuko habayemo ako kantu kubwiyunge mugahita muganira ukamusobanura nawe akakumva. Yeah. Mm. Ariko kubwa impamvu za business kuko kenshi na kenshi rega nubwo wenda yeah. Showbiz harimo ugutwika n'ibiki. Mm. Na Tanzania barabizi barabikora cyangwa se wenda ama company yabo. Mm. Hari ukuntu wewe yamaze kubimenya. Mm. Niba ari company ikora amasabune runaka n'indi ikora amabombo cyangwa ibiki. Yeah. Niba wabonye Diamond harmonizer cyangwa se Rivana mere Diamond king bamwitande harmonize nabi urabona ko ejo bundi hari ikintu byigeze kuzamuka bya Rivana na harmonize yes ariko biriya kuko ama company yabo yamaze kumenyera batumenya ngo bano bajama ibi ni ibintu mani ngero nabonye iri arefu ndavuga ati no mu Rwanda tugomba gukoresha no ball kuburyo mani nyine urabizi yo hahi y'abanyarwanda bari kuvuga ati iyi hanga imeze gutya na gutya hazamo ubucuruzi akazamo kwamamaza n'ibintu byacu twese bigatera imbere kandi kuburyo bwihuse. Nibyo nangiye gukoresha ariko mbipanga nabi iyo nza kuvugisha Brian iyo nza kuza kuvugisha Brian akambwira ati wenda ntago bize biri buze kugenda gutya nta nari gupanga nyine kundi muntu biri buze kuza guhura mu gihe gito cyane hari hashize igihe gito maze kubona inkuru umuvugizi wa RIB yego avuga ngo babandi batwika babandi bavuga ngo baratwika ngo cyindane nayibonye ariko se byibura warasobanuye ho ubabwira ko kara gatwiko ubona barabyumva usibye ko yes barabyumvishe ariko nyine nubundi nge nakoze icyaha mana icyo ni icyaha mu mategeko nakoze icyaha narahimbye nakoze isebanya nakoze isebanya nyine ngende kunyungu zanjye ariko ntago nabikoranye ubugome nabona narabibasobanura ukuntu nyine akazi kacu gakorwa so ndayibasobanurira ariko baravuga ngo men ni wongera tujye kukubabara wenda turabyumvishe kuba yakanagusaba imbabazi arizo katamusanzwe mukoresha ariko ni wongera ukagaragara muri ikese bizaba bibicyano zahanirwa icyaha akoze tugaruka noneho muri ku bintu bijyanye cyane cyane n'abafana abafana bo babifashe gute ubwo nabwo nabwo ndashaka mbere bakimara kubona biriya nyuma yuko bamenye ukuri ko kara gatwiko na nyuma yuko ubu ngubu mwababariranye ashaka numve reactions z'abafana bo mbere ko twabariranye ntago birajya hanze ntago biragirwaho kuko hari boro nabasezeranyije ngiye gusohora njya ndaza kuyisohora ejo yitwa agatwiko yitwa ka gatwiko tu niko nayize ariko abafana bakibona nyine bumvise ko ibyo binari byanya byo bwa mbere barabyumva Brian baramutuka bya danje ndavuga ati mana siko byahe none bigeze kuyindi revo kanjo akuba nagapanze fresh baramutuka bya danje aravuga ati mana ibi ndi kubona bitangiye gufata indi ntera bibamaze kumenya ko nabwo karagatwiko nyine maze kumusembabazi baravuga ati mana wakoresheje inzira zitari nziza ariko ntuzongere nunabikora wena mana kuko dutwiko tuba duhari twinshi tu ushobora gutwika umuntu umuvuga neza utamusebya kuko nange ndabyibuka nakubwaga ko nagatwiko tu nagiye kumva wari we postize kuri Instagram amaze abajama bakubwira ngo ngumva ngo biriya bintu ndavuga bavuze caption ngo sinzi ngo bari kunera ubwo bibiki bibiki ndavuga ati mana ibi bintu namara byafashe indi ntera byafashe indi ntera kumbe urumva ni system kwaje nuko ariko urumva hari abantu benshi byagiye bagiye babi ibi bintu bijyanye no gutegura udutwiko nako biramenyerwa hano ari ukuntu ushobora gukora akantu nkuko nguko umuntu akaba yabura business umuntu akaba yaba igicibwa mu muryango umuntu akaba ashobora kuba n'umugore we yamuta cyangwa se umugabo akamuta bitewe n'ibyo abonye bamwanditse cyangwa bose bamuvuzeho so urumva wa mugani mukeneye kwanza namwe mukora showbiz mukeneye kwanza kubyumvisha usibye ko nyine no kubyumvisha abantu rega gutwika ubundi mani game nyine y'imiziki hataje mu gutwika nta n'ahantu bishobora kugera ariko hari uburyo umuntu ashobora gutwikamo ntibigirize ngo arukuvuze ukavuga ati wenda runaka byagenze gutya ari ibintu nyine bitafite ikintu cyabyamuhungabanya bitafite ikintu byamuhungabanya byamuhungabanya ahubwo bishobora kuba bya wenda bya
bya waba uri nko kumurata cyangwa uri kuvuga ibintu ariko nyine atari ibintu birengereye nyine tu byamugiraho ingaruka ahubwo societe niyo ukeneye kujya kenshi na kenshi nko kuko mukora ibiganiro mukuriye kwicara hasi mukajya mutekereza ku biganiro mukibutsa societe bati muti ni muri showbiz mukora umuziki kandi umuziki mukora no umuziki kenshi na kenshi ubukeneye promotion kandi mukora promotion abakeneye ibintu utwo dutwiko nyine twose tu nabonye rero na gaga avuga ati aposting ejo bundi nawe umubwira ati sorry nawe wari wabyari byari byabaye bo gaga nawe namushyize muri iyo case ya muri iyo chat nyine nari ndi guko nitire ntuze Brianne nari nashyizemo nyine na gaga ko harimo ibyo bibora ariko na gaga nambwiye ati nyine nabonye bigize effect imbi ndambwiye ati mani gaga I'm sorry nubu ngubu umubwiye I'm sorry uri kumva kuko nyine mani agatwiko nago nagapanze fresh ariko rero kankubwira sibyo kuba utana gapanze fresh harimo n'ikintu cyo kumenya ngo ni ikosa ukabwira umuntu ati mbabarira yes niyo mpamubwiye ngo na nyine I'm sorry yeah niyo mpamubwiye gaga I'm sorry ndetse n'abafana bawe na Brianne namusabye imbabazi n'abafana be nanjye ubwanjye nsaba imbabazi ku bafana banjye kuko iyo nza gutwika bikaba mu buryo bwiza hakaba harahiye isoke byari kuba ari fresh nyine ariko byagenze nabi I'm sorry kabisa nuko bimeze urumva rero nabyo birakenewe muri showbiz kuba habamo akantu tukajya kubona tukabona babajya makantu kabayemo kabayeho baraje bahise bavuga ati pardon nuko bimeze umuntu wari waratakaje icyizere kuri Brianne kubera biriya bintu nakigarure ntago narabisobanura ariko abanyarwanda bamenye ngo rega iyi miziki dukora mani sibyo iyi miziki dukora mani nyine nibo dukorera tudukorera abanyarwanda ariko tuba dushaka nyine kugira ngo ibintu turi gukora bibagereho igihe reba hari nk'ukuntu ukora ingoma ya Imana ukayimarana hafi amezi atatu nta muntu urayimenya cyangwa ne ariko ikoresheje ako gatwiko hari igihiti bageraho natwe ntago tubikoranye narimo bugome tu usibye ko haje kuzamo ibintu bitameze neza ariko ntago biba ari ubugome biba ari kugira ngo nyine music okay. Wenda tugaruka mu Rwanda byanze bikunze nubwo wenda bidahari cyane ariko ari nk'abantu babiri batatu ushobora kutubwira ati bano njya mbona bakora showbiz nako kandi niba ari agatwiko cyangwa se bakabikora ukabona nta kibazo manibu ntago ndibuze kuza kubavuga ntago nabavuga nyine ntago byaba ari fresh kuko buriya ikintu cya mbere nahise menya mani ntago ari byiza kujya mu bintu by'abandi tu ntago ari fresh none subuza bigenza gute ko ariko gatwiko kandi gakora ubu none uzabigenza agatwiko nyine agatwiko ntago kagaza ariko ntago kazongera kuza muri ubu buryo bubi kazaza kaza mu bundi buryo bwiza kandi tubagezeho ibintu byiza byadanje byanyuze mu mucyo bitarimo ibintu ya manyanga urumva rero nuko nguko agatongo bamaze iminsi mbona una posting indirimbo uri kumwe na Buddha na Bulldog yitwa Ipari nayiko irabore no kugaragaramo challenge ya Brianne ira namaze kuyisohora itazi iri asaga ntago nabashe ku promoting ahubwo umu ngubu nakoze indirimbo yitwa kagatwiko kagatwiko ariko none yo itari parody ntago ari parody ni indirimbo yanjye rega nabwiye aka gatwiko nagapanze ariko ngiye gushyira album yanjye hanze indirimbo zanjye zisanzwe so indirimbo yitwa kagatwiko ibintu ntavuze nibyo abafana bari ko ari abantu bambaza ngo sengo byanyu ngo bya Brianne nawe ngo byagenze bite ngo byabaye gute ngo byatangiye gute hari nk'ibintu banavugiye hanga ariko mu ndirimbo yanjye birimo byose baraza kubisangamo okay yeah. Iyo ndirimbo tayari ubu ngubu indirimbo ku munsi w'ejo saa moya cyumweru saa moya ubwo reka tuvuge ku cyumweru saa moya kuko ntabwo tuzi ikiganiro wenda shobora kuza mu gitondo ni ku cyumweru saa moya saa saba ku cyumweru kwiza saa saba tariki uyu munsi uri ku itariki 14 ubwo ni ku 15 yes saa saba ingoma izaba iri kuri YouTube channel yanjye SILVIZO official video ndi kuyitunganya ko nahise mbikora mu buryo bwihuse nkiva muri ribu ntago nigeze ndara mu rugo naraye muri studio ndara nandika boro bicyarangiye ni iri official lyrics ya ndaza no kuyiguha namubaje uyimpiningire muri narebi kabisa ya kukiganiro hanyuma hari ikintu kimwe wenda afite cy'amatsiko urabona umenyereye muri parody hari ukuntu abantu bamaze kukumenya muri parody hari ukuntu bamaze kwinjiza abantu muri iyo mood cyane ubu witeguye gute noneho gutangira kumvisha abantu izawe noneho ugendekiye ku giti cyawe bo sinakubwira ngo mbiteguye gutera icyo nzi cyo kubera ko aho basanga parody naho bari buze kuza gusanga izo boro zanjye man niteguye ko nyine biri bu ko mbise ko nanjye nkoma nawe nuza kuza kuyumva kirakurenga reka tujye kuza kumva iyo ngoma ubundi bigende neza cyane nabonye muri Kenya mu minsi yashize nabwo hari umuhanzi witwa Bahati na Dogo Charlie
Yeah. Bagize gutya nabo bakozanyaho. Bakozanyaho. Eh nyine ni ka gatwiko nakubwiraga mane. Ni ka gatwiko. Dogo cyane ni umuntu ukora parody muri Kenya cyane. Ni numucuti wanje cyane. Dufitanye n'ama projet ahubwo mu minsi mike yabarayabona ama parody. Urumva rero bamwita umwami wa parody muri Kenya Dogo Chali. So nawe yari ukuntu naka byagize gutya bagongana na Bahati. Nabyo bibasaga ndende cyane. Ariko nyine urumva bo barukuntu babizufite babiziranyeho bita bigenda gutyo birarangira. Yeah. So urwango ikintu cy'ambere cyo abantu bagomba kumenya ntago na urwango mfite nta rwango habe na rutoyi urwango nibwo bwambere ariko umuziki showbiz muri rusange byari bikujyanye mu mategeko ya bwa rwambere kuko nese ko namakosa ngira nabiriya negamani impamvu byabaye bikagira kuri iriya revo nukubera ko nyine habayemo case iriya company ya Brian iyo atasa miriya case n'umundi hari gukomeza agashya nese naguza gatwiko twakoze na bapapa cyangwa muri cyagiye cyashize hari atwaye turi gucuruza amafaranga turi kuyayora hahiye koko kiraje buravara gukiniraho Nagaru kubakiniraho mana nokujya duteza umuziki imbere. Yagiye uzana ama moto gize kuri miliyoni. Nama moto mi app. Moto n'ubuzira cyahari tu. Biriya nyine n'ubundi byaragategura ko kugira ngo iboro bize kugenda neza. Ariko rero kiriyaje mwateguraga fresh my friend. Nuko nyine byari mu buryo buzima. Ariko ubu ngubu urabona ibintu kintu njye nyine cyereza kishobora kuba cyarabaye nuze nuko haze mu private. Buriya chat ni ikintu kiri private. Mana nanjye nabitekereje unda niga byata. Ariko ariyo wajyaga hari ukavuga ngo uriye se uje no gutse. Ubu ngubu bagatwiko kazongera kubaho nuko uzanga umuntu akavuga. Yep. Urumva nuko ngo kuko chat buriya ni danje kuko bari kuvuza telefone ya Brian bakare bagasanga nta zirimo yeah uya nje naragiye mita mabwiza ukuri nese narwo nari kubeshya ngo mvuge ngo ni ibintu byanyabyo nje naragiye ndavuga ati guhera ku cyambere byagenze gutya na gutya byose ndabibasobanura ati rwose nta mpamvu yo kuza kurya ntago nari kugenda kubabeshya kandi ngo wafunze umutwe byaro yeah ntago nafunga umutwe kandi mbizi ko nyina ninge wabikoze ari namakoze yeah ntago nari gukora wowe ni kugitiza barabavuze ko hari influence runaka wenda ari abantu babigushizemo eh oya nta babinkizemo wowe nibyawe abantu babinkizemo nyine gutekereza kwanjye ahubwo kuri revo yo hejuru menya bizaba nk'ubusazi mana arije ntekereza ibintu sinzi tu all right nuko hanyuma none Silvizo muri no minsi bimeze gute sometimes urakumva uri kumwe na beat killer sometimes tukumva mutari kumwe babitubwiraho gatoya beat killer ubundi abantu benshi iyo babonaga Silvizo bavuga bamenya ko ari buvuge beat killer bo beat killer nyine niwe muntu twatangiranye iboro by'amaparodi nari nzi ko ari we muntu wenyine uzi kubikora ariko naje kuvumbura abandi bantu nabo babikomo bikaryo ubu ndi gukorana na Avidexi Heavy Kiki na beat killer rimwe na rimwe ariko nyine niyo mpamvu ugenda wumva change ariko ama label ntago nkiri mu label ahubwo aba manager bambona motala iyi niyo time kuko naje mu musiki wanjye A1 welcome ha management ndimo yeah ubu muntu wese ushaka mugahigana amafaranga OG kabisa bya danje Silvizo bari abakobwa wazanye ko bazi kuririmba ukabutara komeje kugaragaza talent zabo cyangwa byaza aho ngaho witubona ngo barakoma cyane ari ukuntu bakoma cyane ukavuga ati reka mbe mbapoesheje oya wapi bari aba baby n'ubundi barahari n'ubu ngubu ariko sibye ko nyine hagiye havukamo haje mi case ngira ngo umu baby twakoranye ejo bundi yitwa Beruni twakoranye kavaya away we haje haisaza mosagari ni ari ibindi boro turi gutegura ntibyagenda neza ariko Kerry umwe twakoranye yahise ajya mu bintu by'amashuri bihagazemo ariko ntagara abakobwa gusa parodi tugomba kuzigira ikintu cya danje muri iki kuko natangiye kubona muri Tanzania hari ama TV nabonye nkina muri Kenya ama TV nyine ukabona boro bazize mu mateteni urukumva parodi bikagenda neza dushaka ko no mu gihugu akose ubundi ko RTV zikina ubundi abandi bo haraburike reka harije bavuga ati urabona ngo ni kopi iriya ariko kopi se kopi hari umuhanzi bigeze uvuga ngo ni kopi ngagende ngavuga ngo ni kopi ntimuzayikina abahanzi se bo ari ubwo ujya wumva wenda babigira big deal na bahati ntabwo abahanzi bigira big deal kandi buri ikintu cya mbere iyo aba people bakunze ibintu uba ugomba kubiba nibo baba babishaka n'umuntu twese dukorera aba people yaba itangazamakuru yaba ku ma TV ibintu byose nyine n'aba people tuba dukora nero nimba Silvizo yakomye mu people byaryoshye me nicyo gihe kanda play me nuko bimeze abantu ba supporting music nyarwanda ubu nibigende neza cyane twagize amatsiko rero turavuga tuti Silvizo atwegere kabisa natwe tugerageze tubigeze kuba reba X large ariko kuri ubu ngubu urabona ari ibintu biri swagarific all right nuko ngugo so nungwa ngo byinshi turabimenye uko ibintu bimeze Silvizo wari ukiri kumbwira kubijyanye nawo bakobwa bandi ariko nyine ibintu bimeze neza yewa ni ibintu bimeze neza ubwo n'abahungu rega barahari kuko naje gusanga hano mu Rwanda abapeti bazi gukora paruda ahubwo ari nabesha ahubwo ntago bari bazi kizo
abantu bazifite ntago bari babigize yeah so nuko ngo kwimvura igiye kugwa bari kureba X large Silvizo nubundi tumaze kuganira reka Silvizo tugire gurya tuvuge tudi thank you very much for coming ngo turaza kuza gupininga your music agatwiko agatwiko yeah ako gatwiko ari kamukozeho ubwo rero reka tutegeze turebe amaherezo y'ikintu bimeze muraza kuza kumwa comments ndabizi kugwinsha ariko uzasore na ka video kako aka video ya video nubundi igiye gutunganywa nuko nahise imbigira mu buryo bwa vuba vuba tu video bazahita bayibona asante sana Silvizo kuza thank you all right.